Yes, nshuti mukundwa nongeye kubasuza ari nako mbifuriza kugubwa neza cyane. Twongeye kwerekeza mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku murongo wa telefone ndi na mugenzi wanjye bamwita Francois, mumaze kumumenyera n'ubundi ukomeza kugenda uduha update zigezweho hari mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. N'imboni yacu iherereye muri cya gihugu cya Kongo. Bwana Francois, uratwumva ku murongo wa telefone? Bwana Francois, muratwumva? Bwana Francois ku murongo wa telefone, uratwumva? Allo, Bwana Francois? Ndabumva neza cyane Bwana munyamakuru. Mumeze mute kugeza kuri aya masaha aho ngaho mu seruko bwa Kongo? Aka kanya nago navuga ko tumeze neza Bwana munyamakuru. Ahantu ndi nta mirwano ihari, ariko uduce turimo abavandimwe hari imirwano. Hari amakuru atugera muri kano kanya muri Karenga. M23 yongeye gukora ibidasanzwe, kuri ubu ngubu iri gucucuma aba FRDC ndetse n'abafatanyabikorwa babo barimo Abarundi ndetse n'ingabo z'abacancu ba Ugina Group ndetse n'indi mitwe itandukanye irimo Wazalendo ndetse na FDLR. Yego, Bwana munyamakuru, ikintu nakubwira cyo nuko abantu basenga bagomba gusenga cyane bitewe n'imirwano iri hano mu gihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Ikintu nabwira abakurikirana Razo TV show nuko ibintu bimeze nabi kurusha uko mbere byari bimeze mbere y'amatora. Kugeza imirwano yongeye gufata intera ku buryo bukomeye, ariko kandi biranavugwa ko imirwano igiye irimo kwerekeza mu mujyi wa Sake neza neza muri centre, kuko imirwano irimo kubera hafi y'umujyi wa Sake mu gace ka Mibambiro. Bisobanuye ko rero uyu mutwe wa M23 nuramuka ufashe uyu mujyi wa Sake, ibintu bizahita bimera nabi cyane cyane ku baturage batuye mu mujyi wa Goma. Dore ko n'ubundi uyu umuhanda uturuka i Goma ugana i Sake ufunze, ariko kandi hari n'undi muhanda umuhanda wa Minova nawo urafunze, n'undi muhanda bita Ishasha, umuhanda wa Ishasha nawo urafunze. Aka kanya rero Bwana munyamakuru, ukuntu bihagaze nuko imirwano imeze nabi. Wenda tubashe nko gushushanyiriza abadukurikiye kugira ngo umusirikare uri mu mujyi wa Sake abe yahungira mu mujyi wa Goma. Ntabwo bishoboka ko ashobora guca mu muhanda nyabagendwa. Yego, birasaba ko azenguruka agaca mu nzira y'ibihoro kugira ngo noneho azabashe kugera aha aho umutwe wa M23 gutari. Ikintu nakubwira Bwana munyamakuru nuko aka kanya tuvugana nta musirikare uri mu mujyi wa Sake wa FRDC wabona ahantu aca, uretse kuba yaca izafanya akaba yahinguka akaba yazenguruka agaca munsi ya Minova akaba yajya muri Kivu ya Majyepfo, n'ahandi hantu ashobora guhungira. Ayo niyo mahirwe ahari yonyine. Ubwo bivuze ko bari burwane kugeza bahasize ubuzima cyangwa se bagakira, ubwo ni ugupfa no gukira, nta yandi mahitamo. Igishoboka ni batifashisha indege, ntabwo intambara yo ku butaka ntabwo bayitsinda. Indege urabona ko basigaye bazitinyisha cyane, niba ari uko izindi zidahari biragaragara ko indege zitari gukoreshwa cyane. Bishobora kuba ko byaba ari ukubera ziriya ndege bohereje hanze zagiye gucyazwa kugira ngo zihangane n'umutwe wa Ventura, baratinya ko n'ubundi izi zisigaye nkeya zishobora kuba zahanurwa, kubera ko n'ubundi Ventura ifite air defense system yarabigaragaje, aho bagiye barasa ibisasu byinshi cyane ikabipfubya, bagize nabo ubwoba. Niyo nzira imwe basigaranye yo kuba bakoresha indege. Gusa amakuru ndimo kugura ariko nahagazeho neza nuko mu ndege esheshatu zagiye hanze kugira ngo bashyiremo ibikorwa by'ikoranabuhanga kugira ngo bijye bikorana na radari zabo cyangwa se na bikorane na kamera zabo kugira ngo bamenye ngo abarwanyi ba M23 bahagaze hehe. Nuko birimo kuvugwa ko indege zigera kuri ebyiri zifuza igitaraganya bidatekereje mu kwa gatatu, kuko n'ubundi ubu tuvugana
imirwano yarangije kurenga ubwoko bw'abakongomani babazayirwa batavuga ururimi rw'ikinyarwanda barimo kurwana n'uri yamutwe wa M23. Ikigaragara cyo intambara yo ku butaka yo yabananiye pe yabananiye ubonye nyakubahwa bwana munyamakuru ubonye ibintu byabereye mweso ukareba ibintu byabereye mushaki ukareba ibintu byabereye ikibumba mu kibaya cya kibumba aho bivugwa ko haguye ingabo zirenga ijana z'abarundi ukareba izaguye hariya muri mweso izirenga ijana na 50 ukareba izaguye muri mushaki ejo bundi bwana munyamakuru intambara yo ku butaka yo yabananiye pe amaboko ahubwo nibashake bayamanike bitewe ni bitewe ariko kandi nanone bwana munyamakuru wenda hari ikintu wenda dushobora kuvugaho kugira ngo n'abantu badukurikiranye babashe kumva nuko igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikosa bakora bo ikosa bakora bavuga ibintu ariko ntibabishyire mu bikorwa yego bo baravuga gusa bo ngo baravuga bati tugiye kurandura burundu umutwe wa M23 barangiza bagakora ikosa rimeze riti iyo bagiye ku rugamba amakosa bakora ni ayahe ikintu cya mbere ntabwo bajyana ibyo kurya bo baravuga bati ibyo kurya iyo babohereje ku rugamba barababwira bati ibyo kurya muzabikura ku mirongo y'imbere ku rugamba ku mirongo y'imbere ku rugamba aho bazabikura nta handi uretse kwinjira mu byaro by'abaturage bagacukura ayo mabungo cyangwa se amateke bakotsa cyangwa bagatwara inkoko z'abaturage bakazotsa cyangwa se impene iyo tuvuze impene ni ihene yego mu yandi magambo batumva ururimi rw'ikirundi cyangwa se bagatwara inka cyangwa se inka z'abaturage ibyo byose nibyo basahura barangiza bakajya bakajya kubirya rero umutwe wa M23 bo ikintu bakorera wenda tugendeye nko kuri operasiyo yakozwe ejo bundi muri mushati ubwo igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyari kiri kumwe n'ingabo z'u Burundi ziri ambonera kuri bari kumwe n'imitwe y'abawazarendo bariya ni abasirikare ariko numvise umuvugizi wa M23 abita amabandi avuga ngo sosore bandi bariya rero bari kumwe hariya muri mweso ukuntu byageze ndatubagiriyemo gakeya umutwe wa M23 warabaretse baza mu kibuga cy'imirwano yego noneho bamaze kugeramo uyu mutwe wa M23 ikintu wakoze wavuye mu kibuga cy'imirwano umaze kuva ku kibuga cy'imirwano ujya ku kandi gasozi kari hakurya ya Ntuza ya Mushati bakita Rugeyo noneho bamaze kugeraho ikintu bakoze bo bakoze icyo bita sharing urashisha imbunda nini noneho ikintu cyabayeho ni iki abandi basirikare bakeya ba M23 bigabyemo amatsinda bamwe baca hasi bajya ku kibuga cy'imirwano abandi barazenguruka abandi baca inyuma barangije noneho ba bandi bari ku kibuga cy'imirwano b'abarundi ba wazarendo ba FRDC bagira ngo barimo kurwana nabo ngabo bari ku kibuga cy'imirwano kumbi abandi bagize gute babateye kontaratake kontaratake wenda abantu badasobanukiwe icyo bita kontaratake wenda nk'iyo abakinnyi barimo gukina wenda reka dufate urugero nka Arsenal wenda na Manchester wenda iyo barimo gukina umwe akabona ashaka gutsindwa uramukura ukamureka akaza mu rubuga rwawe warangiza wewe ugahita umusubirana inyuma ugahita umutsinda kontra attaque rero ni uko nguko barabaretse bagera mu kibuga mu rubuga rw'imirwano barangije kugeramo abandi bahita babasubirana inyuma babaca inyuma niko kubaritagura niyo mpamvu mwumvishe ngo umuvugizi wa umuyobozi wa M23 mu bya politike uriya mugabo bita
bisimwa Beritara bisimwa nibwo yatangaje ko muri mu bice bigiye bitandukanye bya mu bice bya Mushati bya Kirorirwe mu bice bya byo hepfo bya Muco hari ikindi gice yavuze haguyemo abasirikare benshi b'u Burundi abandi bafatwa mbiri ariko kandi bivuga ko abo bafashwe mbiri babasanganye amarangamuntu cyangwa se indangamuntu z'u Burundi indangamuntu z'u Burundi iyo tuvuze irangamuntu ni icyangombwa kikuranga yego kiriho amazina y'u Burundi ibirango ikirango cy'igihugu cy'u Burundi idarapo ry'u Burundi mbega ibintu byose n'amatelefone bari bafite nimero za telefone zabo ni ndundi bivuze ngo rero na igihugu cy'u Burundi cyo gihakana ko muri hari ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari ingabo z'u Burundi ariko by'ukuri zirahari umutwe wa M23 uvuga ko igihe icyo ari cyo cyose uzagira gute uzagaragaza uko byifashe uzagaragaza abo barwanyi b'u Burundi bafashwe cyane cyane n'ubwo muri iyi minsi wazarendo ikivugwa dore ko n'ubundi wazarendo yamenye ubwenge iyo ibonye bikomeye ikuramo akabo karenge ariko ingabo z'u Burundi kubera ko ziba ziri mu kazi dore ko bahawe akazi na Ndayishimiye akababwira ati ndabakubira kabiri kubera ko n'ubundi nawe yahawe hari amakuru avuga ko yahawe amafaranga angana na miliyoni makumyabiri z'idorari z'abanyamerika urumva ayo mafaranga n'amafaranga menshi cyane ni amafaranga menshi cyane noneho wayashyira mu marundi amarundi ndakeka amanyarwanda ayarusha agaciro ahari ubwo rero ushobora kumva ayo mafaranga abantu benshi bashobora kumva bakagira ngo ni make ariko ayo ni amafaranga y'umushahara ni amafaranga y'amasezerano we yagiranye na Kirongo cyangwa se Fatibe ni ukuvuga ngo ayo mafaranga we ayakubita umufuka yarangiza agategeka ushinzwe imari ya leta cyangwa se imishahara muri hariya mu Burundi akavuga ko abasirikare bagiye mu gikorwa kidasanzwe bagiye kurwanya abanyarwanda babyumvishe bateye igihugu cyo gituranyi cya Kongo bavuga ko bagiye kurwanya abanyarwanda se niko misiyo bava mu Burundi ariko bababwiye noneho bavayo hariya babashyizemo ideoloji ibabwira ko n'u Rwanda nta kintu rwabamarira kubera ko nta mabuye y'agaciro ntaki bakavuga bati mwebwe mujye muri Kongo murwanye bari abanyarwanda bavemo nibarangiza kuvamo noneho mwebwe tuzahita ducukura amabuye tuba abakire noneho rero bo ikintu kibatungura baranabyivugira iyo barimo kubabaza nk'iyo umuvugizi wenda cyangwa se undi muyobozi wa MFT arimo kubabaza babaza ati bavuge ko muje gukora iki baravuga bati twebwe ko tuje kurwanya abanyarwanda ariko twisanze turwana n'umutwe wa MFT kuko abanyarwanda barababuze ubwo rero usanga ari ikindi kibazo gikomeye ubwo rero ugasanga ingabo z'u Burundi zirimo kurwana n'uyu mutwe wa MFT ariko batanze icyo barwanira muri make rero iyo urwana utazi icyo urwanira iyo urwana nta ntego ufite iyo urwana utarwanira ukuri n'ubundi ku rugamba uratsindwa nta kabuza ibyo byagiye bigaragara n'ubundi muri 1994 RPF inkotanyi ukuntu yabohoye igihugu cyangwa se ukuntu yanahagaritse jenoside yakorerwaga abatutsi kiriya gihe twavuga ko n'ubundi RPF inkotanyi nta mbaraga yari ifite cyane nk'iz'igisirikare cya leta cya FARI ariko kubera umuhate ndetse no kurwanira ukuri ndetse n'ibyo barwaniraga bagashyiramo imbaraga ibyo bakora byatumye rero batsinda uru rugamba byagiye bigaragara nze ariko na hariya biragaragara ko uyu mutwe wa MFT nubwo bwana Kiyombo cyangwa se uriya muperezida ushinzwe kuyobora kiriya gihugu nubwo agenda atangazwa hirya no hino ngo hari nk'igihugu aherutse guha amabuye y'agaciro nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabahaye ikirombe ababwira ko bagomba gukanga uriya mutwe wa MFT nibwo bahise bafatira ihano umuvugizi w'uyu mutwe uriya majoro wiri ngoma bamuziza abaturage bishwe n'igisirikare cya leta ndetse na wazarendo
mu gace kano za mu gace ka mu gace ka gishishe. Kare twavugaga ko mu gitondo cya kare FARDC yari yohereje abasirikare benshi cyane ari mu mujyi wa Goma. Sinari nabikubwiye ko umutwe w'Inventura wari uri kujijisha usaka nka uri gusa nkaho uri kurasa ibisaso ari hafi y'umujyi wa Goma kugira ngo batangire buzuremo. Noneho abari aho gutekereza kuri sake M23 yo ihita yinjira iriya ni tekanike nawe wabibonye nawe biriya byabaye ni namayeri. Nakubwiye ko nk'abanyamakuru umutwe wa M23 ntabwo gutsinda hari ufite intwaro ihagije, ahubwo utindisha ubuhanga n'amayeri ukubesha kuriya gushyahinga kuriya nuko hariya muri Sake. Uyu mutwe wa M23 urashaka gufata uyu mujyi wa Sake warangiza ukaza hariya za Bukavu naye hose ubundi ukagaruka ari ikibumba hose warangiza ukagufashe intwari zose hasigaye mu mujyi wa Goma. Ariko kandi nta n'uko ni kuntu banabigenza kuko aba basirikare ba FARDC ahubwo bari bari menge kuko nta handi hantu bafite aho guhungira. Kuko impamvu ntabwo bashobora guhungira mu Rwanda, ntabwo bishoboka, barabizi nabo. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, ntabwo bashobora guhungira muri Kivu y'Amajyepfo kandi umuhanda uhuza Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, umuhanda wa Minova urafunze. Ni ukuvuga ati bari kwiyahura. Rero nubwo ingabo z'u Burundi ejo bundi zagenze n'amaguru zikagera muri Kivu y'Amajyepfo, ntabwo imihanda yari yagafunze. Ubu rero imihanda yose iravanye nta hantu baca. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, indege ntekereza ko niyo zizaba zihari Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta ndege ifite zatunda abasirikare bose ku buryo abasirikare bose bari muri Kivu y'Amajyaruguru bashobora gushira hariya ubundi bakabajyana mu bindi bice bigiye bitandukanye. Ntabwo byashoboka icyo gihe n'ubundi intambara nayo igikomeje bakiri kurwana. Sinzi ko M23 yaba yabahagahe ngingo ngo muzi mu batware kereka yababwiye gutyo. Naho ubundi kuvuga ati baracyari kurwana, ntabwo ibyo byo bishoboka. Ni ukuvuga ati barimo ubwo ni ugupfa no gukira nta kundi. Babuze na support kuko kubona support ndakeka bigoranye kuva mu mujyi wa Goma werekeza Sake, ntago nanone byaborohera. Gusa bwana munyamakuru biragoye kugira ngo iki gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kibe cyasinsura uyu mutwe wa M23 mu bice bagiye bafata. Ego bwana Francois, ndagira ngo tugushimire n'ubundi ku makuru ndetse n'ubusesenguzi utugejejeho muri kano kanya. Washimira abari badukurikiye, ubundi tugasoza. Abashimiye mwese bakunzi ba Razo TV show, ariko kandi nshimiye buri umwe wese ukunda gukurikirana iyi channel yacu, ariko kandi nawe mushimira bwana munyamakuru ku mwanya umbaye kugira ngo ngire icyo ngezaho ku bakunzi ba Razo TV show. Natwe turagushimiye ku busesenguzi udukoreye. Ugire umunsi mwiza. Murakoze cyane. Asansana.